Good afternoon to all Rwandan people, Rwanda Premier League, my club. Mwiriwe neza Abanyarwanda, ku kipe yanjye ya APR ndetse na Rwanda Premier League, ku bakinnyi banjye no ku bakinnyi bose muri rusange bahatanye muri iri rushanwa umwaka ushize. Mu by'ukuri mfite ibyiyumviro byiza nyuma yo kwakira iyi award. Mu by'ukuri ntabwo nabasha gusobanura ibyiyumviro byanjye, ariko mu by'ukuri ndishimye, ndishimye cyane. Nishimiye iki gihembo cyane cyane. Mu by'ukuri aya ni amateka akomeye nkoreye mu kipe ya APR, kuba ntwaye igikombe cya Peace Cup kuva muri 2017 bari bagiheruka. Dutwaye Hero Cup, twatwaye Hero Cup, dutwaye na shampiyona. Ati: "Ndashimira ubuyobozi, ndashimira staff ya coaching, kandi ndashimira medical, ibyerekeranye n'ubuvuzi, abashinzwe ubuvuzi, ndashimira abafana, ariko by'umwihariko ndashimira umuryango wanjye. Mu by'ukuri ntibigeze bamva iruhande, buri gihe cyose babaga bandi iruhande bagerageza kunsupportinga." Ati: "Mu by'ukuri bahoze iruhande rwanjye cyane cyane. Iyi award nakiriye nabo ndayibakesha cyane rwose, turayitwaranye." Ati: "Mwarakoze cyane, murabizi yuko murabizi icyo bisobanuye ibi byishimo mfite kuri mwebwe." Ati: "Bwa nyuma ndashaka gushimira u Rwanda muri rusange. Ahari dushobora kuzakina duhanganye cyangwa se tugakina tugahura ahantu runaka mu mukino." Ati: "Mwarakoze cyane, mwarakoze cyane. U Rwanda ndarukunda cyane, ndetse nzarubwira isi yose, nzababwira ko bagomba gusura u Rwanda, Visit Rwanda, ko bagomba gusura u Rwanda. Murakoze cyane, murakoze cyane." Everything best everywhere in the world. Visit Rwanda and one more time, thank you very much.